Bwoko bw'Imana nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu, amahoro y'Imana nakomeza abane namwe. Nijijwe no kongera kubaha ikaze mu kiganiro hari ibyiringiro. Ni ikiganiro mugezweho nanjye Ineza John. Dushimiye Imana ikomeje kutwitaho no kuturinda, Imana ikomeje kuba mu ruhande rwacu umunsi ku munsi. Imana yongeye kuturemera undi mwanya w'umugisha nk'uyu mwe kugira ngo tubashe kumva ijambo ry'Imana. Ni ukuri Uwiteka nabiherwa icyubahiro kandi nashimwe rwose. Reka dusenge rero Imana yose twumva ijambo ry'Imana. Mana yacu Mana igira neza turagushimiye kuko uri umubyeyi wacu nako twaba turi abana bawe. Tugushimiye imbabazi zawe n'uburinzi bwawe mwami. Tugushimiye urukundo rwawe rutarondoreka rukomeje gutuma tubaho mu izina rya Yesu Kristo. Nuhabwe icyubahiro mukunzi mwiza kuko tugiye kuganira ijambo ryawe. Uziwane natwe kandi utuganirize Mana nziza. Reka mpinduke igikoresho cyawe muri kano kanya ndetse igikoresho cy'umubaro mwami kugira ngo ubashe kuvugana n'ubwoko bwawe. Urakoze muri byose ni mu izina rya Yesu Kristo senze nizeye. Amen. Nongeye kubaha ikaze n'ubundi muri kino kiganiro. Reka dusome ijambo ry'Imana. Ijambo riboneka mu gitabo cya Yosuwa. Tugiye gusoma igice cya mbere, turaza kuba dusoma umurongo wa munani. Haranditse ngo ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose. Niho uzahirwa mu nzira yawe ukabashishwa byose. Imana yacu nishimwe kandi nihabwe icyubahiro kubwira ijambo duhawe. Dushimiye Imana kubwira ijambo. Dushimiye kandi Imana ikomeje kuba mu ruhande rwacu. Ni ukuri Uwiteka nashimwe. Dukomeje kuganira ku nyigisho cyangwa ku ntego ivuga ngo ese koko uri uwa Kristo. Ni inyigisho nakunze cyane, ni inyigisho yabaye ndende ariko bitewe nuko twagomba kuyiganira. Uwiteka nahabwe icyubahiro. Rero twasanze hari ibintu byinshi biranga umuntu wakiriye Kristo mu buzima bwiwe. Twari tugeze ku ntwaro cyangwa se ku ntego ivuga gutwara intwaro zose z'Imana. Ubu tugeze ku ntwaro yitwa ijambo ry'Imana. Uwiteka nahabwe icyubahiro. Ijambo ry'Imana niyo nkota dufite tubasha kunesheshe umwanzi mu buzima bwacu bwa buri munsi bwa Kristo. Ijambo dusomye hano riratubwiye ngo ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubihamisha akanwa kawe. Iri ni ijambo Imana iciye umukozi wayo Mose yarimo abwira umukozi w'Imana Yosuwa, asa nkaho arimo amutegura kugira ngo amenye inshingano hawe zo kugeza ubwoko bw'Imana i Kanani. Uwiteka nahabwe icyubahiro cyane. Bivuga ngo uyu mwanya ukwiye kumenya yuko ufite inshingano ufite, navuga ngo ugomba kumenya ko hari impamvu wahawe cyangwa se wakijijwe, ugomba kubyitaho ndetse ukamenya yuko hari ahantu uri mujya, hari ahantu uri muva, hariho n'ahandi uri mujya. Rero intwaro ibasha gushoboza cyangwa se intwaro ibasha gutsindira muri urugamba urimo ni ijambo ry'Imana, kuko biragoye yuko waba udafite ijambo ry'Imana ngo ubashe kunesha Satani. Ariko ijambo ry'Imana niyo nkota dufite tubasha kunesheje Satani, niyo tubasha gutwara ku rugamba. Mu gihe Satani hari ibyo hari ibyo akubwiye nawe ukagira ibyo usubiza, mwibuke neza Kristo nawe yarageragejwe, ariko Satani yagira ibyo mubwiye byanditswe, hanyuma Yesu akagira ibyo amubwiye byanditswe muri Bibiliya. Imana yacu nishimwe. Rero ukeneye ko utunga ijambo ry'Imana nk'inkota cyangwa se ijambo ry'Imana rikabwira mu buzima bwawe kugira ngo ubashe kuba wabasha kunesha mu gihe byose wacamo. Uwiteka nahabwe icyubahiro. Iri jambo ry'Imana rikunze kuvuga ngo ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose. Imana yacu nishimwe cyane. Ukwiye gutunga ijambo ry'Imana rikagwira muri wowe ku manywa na nijoro. Ijambo ry'Imana dukwiye kuritunga mu buzima bwacu, rikaba navuga ngo umunsi ku munsi rikarushaho kugwira. Ni ukuvuga ngo ukwiye kugira igihe cyo gusoma ijambo ry'Imana mu bihe byose ugira. Tuba dufite gahunda zitandukanye, navuga ngo hari aba bari mu kazi, nyuma y'akazi hari ugasanga harimo n'abafata umwanya wo kureba wenda filime zitandukanye, ariko byari bikwiye ko uha umwanya w'ijambo ry'Imana ukawuha umwanya. Ni ukuvuga ngo ukagirana umwanya n'ubusabane n'Imana birakwiye, kuko ntabwo navuga ngo wamenye ijambo ry'Imana utarisomye, ahubwo icyaba kiza ni uko ugomba gusoma ijambo ry'Imana
hanyuma rikagwira mu buzima bwawe. Rero ugomba kuritunga, ugomba kurigendana, ugomba kugwira, ugomba gusenga kugira ngo ukarusheho gusobanurira nibwo uzabasha kunesha, nibwo uzabasha navuga ngo kuba umukristo kuriye mu gihe nk'iki gice, kuko umukristo udafite ijambo ry'Imana simpamya ko ari umukristo, ahubwo umukristo nyawe agomba kuba afite ijambo ry'Imana mu buzima bwe, rigomba kugwira mu buzima bwiwe, kuko ijambo ry'Imana hano ryatubwiye. Hanyuma riravuga ngo ujye witekereza ku manywa na nijoro kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose, niho uzahirwa mu nzira zawe ukabashishwa byose. Igihe cyo uzafite ijambo ry'Imana rikabwira muri wowe, nibwo uzabashishwa muri byose. Igihe uzafite ijambo ry'Imana mu buzima bwawe, hari ibintu bizahinduka, hari imibereho izahinduka, hari navuga ngo ubuzima bwawe bushobora guhinduka biciye mu ijambo ry'Imana uzaba ufite mu buzima bwawe. Uwiteka ntahabwa icyubahiro, ukwiye gutunga ijambo ry'Imana mu buzima bwawe kugira ngo ribashe kukubera urumuri, ribashe kukubera itara, ribashe kukubera inzira, ribashe kukubera itabaza, ribashe kumurikira ibirenge byawe. Nuko Dawidi yavuze ngo ijambo ryawe ni itabaza ry'ibirenge byanjye, Imana nishimwe cyane. Rero niba udafite ijambo ry'Imana mu buzima bwawe haracyari ikibazo, ariko uyu munsi uracyafite amahirwe kugira ngo wongere wivugurure. Satani yateje umwuka mu bantu wo kudasoma ijambo ry'Imana, ariko ugomba kumurwanya. Ariko ugasanga mu bindi ufite umwanya, ariko byagera mu ijambo ry'Imana ugasanga umwanya ntawo, ugasanga gusenga mu bakristo b'iki gihe byaragabanutse, ariko nyamara ukwiye kuba byiyongera, ukwiye kuba byinshi mu bantu bitwa ko basenga Imana mu gihe nk'iki ngiki. Imana yacu ntihabwa icyubahiro. Rero ukwiye kwaguka, ukwiye kugera ku rundi rwego, ukwiye gutunga intwaro yitwa ijambo ry'Imana, kuko izabasha kukugeza ku rundi rwego, izabasha kugukuza, izabasha kukumenyesha iby'Imana ishima. Haleluya! Izabasha gutuma ubasha gusobanukirwa uko ugomba kwitwara, uko ugomba kubaho n'ubuzima bukwiriye umukristo nyawe. Imana yacu nishime kandi nihabwe icyubahiro. Ndasenga Imana kugira ngo umwuka wera dusobanure kurushaho, ariko icyo dukeneye ni ijambo ry'Imana. Dukeneye inkota yitwa ijambo ry'Imana kugira ngo ribwire muri twebwe, n'ibyo tuba tubasha gusenyesha ibihome by'ibigeragezo bitandukanye. Ni ryo ryonyine ribasha kuducira inzira hatari inzira. Ijambo ry'Imana ryari tubera umucyo hari umwijima. Imana kidufashe cyane. Uyu mwanya ndakwinginze kugira ngo urusheho kwegera cyangwa se gusabana n'Imana biciye mu ijambo ryawe, kuko niho honyine tujye tubasha kuvugira, ndetse nabwo ubuhanuzi butavangiye. Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Umwuka wera dusobanure kurushaho, kandi atugenderera tuganize kurushaho, kugira ngo tubashe gusobanukirwa ibivuye cyangwa se ikimana gambye, kugira ngo tubashe kumva muri iri jambo. Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Reka dusenge Imana. Data, mu izina rya Yesu turagushimiye kuko uri umubyeyi mwiza, uri inshuti nziza, ntawe uhwanye nawe. Imana tugushimiye ijambo duhaye ryo kongera kwibuka ko tugomba gutunga intwaro yitwa ijambo ry'Imana mu buzima bwacu. Ijambo ryawe mukunzi mwiza, reka urigwize Mana. Abagiraga intege nke zo gusoma ijambo ryawe, reka wongere ubatere ishyaka mu izina rya Yesu Kristo. Mana, tubashe gusabana n'uko bikwiriye. Ndasenze kugira ngo mukunzi mwiza tuve ku rwego rumwe mu ijambo ryawe, tugere mu rundi rwego mu izina rya Yesu. Umuntu wumvise rero ijambo ryawe Mana, reka uhagarare nawe kandi umugire neza. Urakoze, icyubahiro ni cyawe, ni mu izina rya Yesu Kristo. Senze nizeye, amen. Amahoro y'Imana akomeze abane namwe. Umugisha w'Imana uganze ku buzima bwanyu. Mwakoze gukurikira ikiganiro Hari Ibyiringiro. Ni ikiganiro mugezwaho nanjye Ineza John. Mbifurije umugisha w'Imana rero nuganze ku buzima bwanyu. Mwe musenga musengeye umurimo w'Imana, Imana ibagire neza. Mwe musangire abandi buno butumwa bwiza, namwe Uhoraho abagire neza cyane. Ndetse namwe mugenda muduha ibitekerezo bitandukanye bitewe n'umurimo w'Imana. Ni kuri mwese Uhoraho abagire neza kandi abiteho, ndetse abagure ku rundi rwego. Imana nihabwe icyubahiro. Rero mbifurije umugisha w'Imana, kino kizaba ari icyumweru cy'umugisha, kandi muzabona ukuboko kwiza kw'Imana kuza ku buzima bwanyu. Ikiruta byose, ijambo ry'Imana cyangwa se inkota yitwa ijambo ry'Imana cyangwa se intwaro yitwa ijambo ry'Imana izagwire muri mwe kugira ngo mubashe kunesha, ndetse kugeza ku munsi mubi Uwiteka nashimwe kandi nahabwe icyubahiro. Mbifurije umugisha w'Imana muri byose. Mukomeze mugubwe neza muri Kristo. Shalom, shalom.